birashobora kuza kugushyiramo akantu ugasangira fresh nawe nyine mwagera muri gahunda nyine yo kunyonga igare nyine nawe ugahita unyonga fresh. Uvuze ikintu cyo kunyonga igare uhita unyibutsa mwino minsi wari uburyo ki muri kunyonga amagare ngo nta banyonzi bakiyamanuka ngo nahazamuka umuntu aranyonga tu uri kwitwara neza hehe ndiye ndi kwitwara neza n'ubundi nk'ibisanzwe nta birenze nta bikabyo igare wigeze kunyonga kuvuga ati ewani igare cyane by'umukongomani tu ewe na sitori y'umukongomani ubundi byatangiye bi byatangiye gutyo nyine twarahuye nanjye mbona ni umuntu uri simpa kumbe jamwararenze ako yanganaga gute ntabwo yari munini cyane ni mugufi sobizi ko abakongomani bari bagufi ni mugufi wari uringaniye ariko naremeye tunda yamanika. Deep Secret TV amabanga y'urugo n'imyidagaduro. Reka nizere ko ameze neza kandi muguwe neza mu mwese mu kundi biganiro byacu murabizi ko ni Deep Secret TV amabanga y'urugo n'imyidagaduro. Uyu munsi nabwo tubafitiye umushyitsi tugomba kuganira kugira ngo adaganiriza kuri byinshi mushobora kuba mwaramubonye cyangwa se ari ubwambere ugiye kumubona ariko buri gihe abadufitiye udushya agomba kutugezaho nk'ibisanzwe turacyari mu minsi ya covid 19 no kwirinda ariko nanone dusigasira amagara yacu. Ese wari kwirinda te muri covid 19 cyangwa se gahunda ni uko ibintu byose ari ugutwara igare. Reka tumuhe ikaze uraho neza makuru umeze neza iminsi myinshi Misi nyinshi ni ngewe nshobora kuba nkuzi ariko abantu badukurikiye ashobora kuba batakuzi cyangwa se batakwibuka. Nitwa Rugira Everine. Everine ni nde wakubwiye ngo wambare gutya uyu munsi? Nawe nawe ngewe bishatse makiyaje uzi icyo ari cyo makiyaje ni iki nuko wakwita kisi agapuderi tagatiro nako ni ka makiyaje ariko gatoya makiyaje za zitandukanye ako wisize ku munwa na gake akaruja areve ruja areve aha mose wisega mpaka kangana rimwe rimwe eh wisega bigenze bite ari nk'ahantu ngiye tu hanyuma ubuzima nk'uno wese buhagaze gute bane danje ute kubera turi muri covid nyine gahunda ni guma mu rugo gahunda ya guma mu rugo yararangiye ingendo zirangira zirakenda ibikorwa birakorwa kubera iki ya ubuzima ziragiye zigendwa ariko hari amasaha umuntu ataba agomba kurenza isaha ya saa tatu Evure abantu baravuga ati umukobwa wisize agatiro bakubise akaruja Evure niyo mukobwa ugezweho bajya barabeshya umukobwa ugezweho n'umukobwa umeze ute ufite ikinyabupfura n'utakwisiga ibyo byose ufite ikinyabupfura wagerwaho tu mu bantu mbese mugenda muhura umukobwa mwiza ni uwakira neza abantu abakiriya eee abakiriya ubu bigenza barizwa mu kihe cyiciro ngirengire ikinyabupfura nyine nicyo cyiciro barizwamo cy'abantu bagira disipurine kandi bakira abantu neza fureshi gute rero gute biterwa nawe uko wafashe wafashe fureshi nanjye ngufata fureshi tukagenda tukabigendanamo neza ubwo umukobwa mugenzi wawe ashobora kugufata fureshi aya yagufata fureshi bitewe n'uko mubanye ariko si kimwe n'uko umubire yagufata tu dutere sayizi n'uburyo umubire ashobora kuza akagufata neza hanyuma nawe ukamufata neza ibintu bikagenda neza oke umubire ashobora kuza akagushyiramo akantu ugasangira fureshi nawe nyine mwagera muri gahunda nyine yo kunyonga igare nyine nawe ugahita unyonga fureshi. Uvuze ikintu cyo kunyonga igare uhita unyibutsa mwino minsi wari uburyo ki muri kunyonga amagare ngo nta banyonzi bakiyamanuka ngo nahazamuka umuntu aranyonga tu
Je ne sais pas si tu es un homme qui a été birenze ntabikabyo uko nubundi nabikoraga nundi niko nisinje mpindura systeme mbese ni gake gake nundi niko bigiye niko uko nabitwaraga nundi niko bitwara bikose ndibaza ndiko se koko igari murarinyonga Murinyonga gutere tega no muri kumwe n'iryo gare nyine uri kumwe naryo to tega ni gare wabonye uko na vitesse rifite urumva na feri urumva ndakuyongera meze gute ndabona uko mbisobanura ibyo ngibyo ni gare uko ryaba rimeze kose waritwara tu upfa ko ufite perimi kore cyabaringara kose kose ufite perimi nubwo wabona rirenze waritwara gake ariko paka uko aritwara tu wese ufite perimi yo gutwara ewe watwara ikinyabiziga utarakize aya utwara icyo twari ikinyabiziga ukukize ubwo ubaye uri kwiga nibwo byakurushya ariko usanzwe ubisanzwe ubizi tunaribe agare yigeza kugenga sereka ngo bize byubira nacyo igare yigeza kugenga kuvuga ati ewana igare cyane umukongomani tu everi na story y'umukongomani ubundi byatangiye bi umukongomani byatangiye bi yatangiye gutyo nyine twarahuye nanjye mbona ni umuntu uri simpa kumbe jyamwararenze ako yanganaga gute ntabwo yari munini cyane ni mugufi sobizi k'abakongomani bari bagufi ni mugufi wari uringaniye ariko naremeye tundayamanike ariko guhera icyo gihe nta wundi muntu gusa mujyanye iwawe rero twari turi mu mujyi igare waraninyonze wumva ati wapi cyane mva ndayemeye tu ndaryegeka ndaryegeka banza fata akayaga tu naryegeka bate abana tubyanze bikunze hano ntago biri buhure tu tubiganje binyonga kuri uyu munsi ntago bihura ntago bihura ako byavuyemo tu byavuyemo gute se naragerageje warananiwe kuzamuka iyo naragerageje biratinda ariko tu birakunda iryo joro byari bimeze bite ntabwo nabwira ko byari bimeze mu iryo joro cyangwa urebe iryo joro nari nashyizemo ubumbiya ariko byageze nyine igihe ubwo ubumbiya nashyizemo ubyeri ariko nyine haje igihe numva bushyizemo none mbaye muzima tu mbaye muzima hano mva igare ribaye danje ntabwo wageze ugira nyuma y'uko ushobora kongera guhura n'umuntu akavuga ati kunyonga noneho biri hatari ntabwo ese nka Amerika nyine misi si ubushyuhe mu bantu nkamwe bimihagaze bi shaka ubushyuhe ni dando nyine nyine ufite ubushyuhe ubushyuhe nyine ni buke barabeshyera se nta ntabwo batubeshyera abakobwa bafite ubushyuhe bafite ubushyuhe tu abasore abasore ngo bafite ubushyuhe nyine bwa bushyuhe buhise bihura urumva noneho bihita bibadanje iyo ubushyuhe bwawe buhuye n'ubw'umusore nawe urabyumva reka tujye mu gikorwa nyirizina ku iriba tujye ku iriba iriba risanze hari umuvomyi wazanye ibivomesho bimeze neza biba bimeze bite aravoma tu aravoma nyine aravoma nta muvomyi wigeze kuza se iriba kari kamya umukongomani uvuze nta wundi muntu uretse umukongomani nta wundi wakamya iriba bandiredi mbese ku munsi hariho abavomyi batandatu byagenda bite aya batandatu ntabwo ugomba gufata nka batatu ukabanza ukaruhuka ejo naho tu nanone hakaza abandi batatu ariko babanje kuruhuka bafashe ka poze tu ni amafaranga ariko amafaranga nanese icya mbere nyine ni amafaranga ariko amafaranga nanese urumva ubuzima bwo ubwo urumva bugiye gukabya
ubwo bivuze ngo urengeje gatatu ku munsi wa ntabwo bya matching bivuze ko utaza kunyonga igare ndabizi ariko tu ndabizi ariko nyine ngiye niyo system mba narihaye muri nge reka tujye mu buzima busanzwe bwa Everine kuva yatangira gutwara igare amaze kugera kuki nuko umwana wanjye tunuka amashuri yahagaze nyine ariko iyo yiga ndamwishyurira akiga uretse amashuri mu bindi bigaragarira amaso ni iki bavuga ati ni iki ngiki nakuye muri ibi bikora nageze tuguruye nka tubiri tundi shyira mu rugo kandi mbasha no gutunga umwana wanjye ntarware bwaki mbasha kumugurira imyenda mbasha kwishyura inzu nanjye mbese mu buzima busanzwe ndi nitaho nka karaba nk'isabune nka yimenyera ntago nyirinzu tujya tujyana ikibazo ngo natinze kwishyura ukigira karuja rero ne mwenda tu ariko ni ryari wigize kuvuga ati umuntu nishaka ko ndaza byanze bikunze ibyo biba buri munsi ibyo biba buri ibyo ofuri apana kubera yenda barakuzanira amafaranga ndashaka ko uyu muntu andaza byaremeze bite byaremeze po yambwiye ukuntu byaremeze uwo munsi yari yameze ate yari umuntu umeze ate yari umuntu umeze ate nanjye urakomeza cyangwa usubira hariya ari wigize kuvuga ati wawe nge nigeze guhura n'umutipe nawe mbona wamukunze tu ako mutipe yarameze ati umutipe nyine usanzwe nta kirenze nta n'amafaranga yari anafite sibyo akabiya nka tubiri utubeya tubiri yangurishya nta n'amafaranga yari afite ariko twarararanye dukora ibintu numva ni fresh kubera ko numvaga nyine namukunze yabikoze ati yabikoze neza yabikoze kurusha umukongo mani aya ntabwo yageza kuri iyo revo y'umukongore umukongore akazi aracyari nimero ya mbere ese uwo mupira ni iki mwakoze mwakoresheje ubu buryo uvuga ati bana cya mbere yambaye kondom yambaye kondom nyine dukora nyine uko bisanzwe abo yarambwiye ati njye sisita njye siko kubeshya tinye ntabwo nkunda kuba nakora ibintu umuntu aryamye gutya abantu tugira sisiteme nyinshi ushobora kugarama sibyo ushobora kunama ushobora mbese sisiteme wakumva ushoboye nanjye ati njye nkunda umuntu wunama arabikora nyine wumva ni fresh nanjye numva ntaribyo yamaze igihe kingana iki twahuye ari nimugoroba nko mu isaha ya saa moya turararana moringi nyine arabyuka aragenda mu kazi uwavuze ngo ni uko we yambaye prudence ari uwambaye prudence n'utambaye prudence kuri we ninde ukunyura cyane nkunda gukoresha agakingirizo cyane njye ntabwo njye nanabikora ibintu imibonano aho ngaho idakingiye wumve ko na nimugoroba yongeye aramuhamagara ko nari ifite fone batarayintwara noneho yongeye aragaruka nimugoroba noneho aza azanye amafaranga sharabi ati sisita ati njye nabonye ntari bitu ariko ati mfite udufaranga dukeya ati niba udufata simbizi afite ibihumbi bine ntabwo ati oke ati hari ibiri bise ntari bi nanone nyine turiryamira dukora nyine nk'ibyo twaraye dukoze nanone moningi afite amazi ajya muri dushe akomeza amajobu y'utu guhera icyo gihe yaje gatatu ariko icyo gihe nyine yakoreraga ino ariko kugeza ubu ntabwo umenya akorera kuko na fone bahise bantwara fone
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Ufite nushuka nyine bigenewe ugomba gusasa mwabirangiza no ukayikuraho gasasa indi ujyanwa n'undi buze mu kanya avuga ate waratano hano nta kintu cyabaye tu Je suis un peu plus de temps.
Charimwe na rimwe yatagiye nko mu kazi. Ikintu mwibukiraho kitari tatuwaje ni iki? Ikintu mwibukiraho ni itatu n'amafaranga. Yamaga ibiceri. Evere, iyo wagiye mu mihango ubigenza ute? Iyo nyagiye mu mihango ntago sambana. Umuntu ariteganiriza. Mbese ukabumva amafaranga yose naba nkora nahita nyafata yose uwo munsi nahita nyarya nkayarangiza. Aya. Mfite n'umwana noneho ntabwo. Ugira konti ubitsamo se? Oya, mba mfite simukadi. Nta konti ugira? Oya, nta konti nshyira kuri Tigo Kashi. Nakenera agahumbi nkajyana nkagakuraho. Nkagura icyo umwana wanjye ashaka cyangwa bibiri nkabikuraho tu. Nina minsi dusoza amagare kuyatwara neza cyangwa ari bimwe byanyu? Aya, ntabwo ari ntabwo ari bimwe byo gufitiriza. Aya, twirinda kugenda nijoro gusa umuntu akoresha agafone. Okay. Kaba wibereye home nta bintu byo vanga mu mihanda n'iki. Oya, ugomba kuba wibereye home ufite umubiri wawe akaguhamagara ati ko mfite kibiri cyangwa afite gitatu aturi redi nta wundi muntu uhari nze se tubisoze. Mpita umwe ati karibu ntaribi tu. Ubundi ukabimukorera freshi n'ejo akongera agateramo. Akihariko kuri Everine ni akahe by'umwihariko? Akihariko ufite ni akahe? Akihariko gute mu bijyanye n'ibyo ku buryo n'umuntu avuga ati uyu mupeta ashobora kuba azi no kunyaga igare wamugana? Akihariko nakamuniziho ngira disipurine aba mutipe wese duhuye wenda uwo wari uwuje mu rugo cyangwa ari umpamagaye ngo musangiwe tandukana nta kibazo niko kantu niyiziho dutandukana nta byo kuvuga ngo uriya muntu ngo aramemukiye cyangwa ngo nanjye ngende mvuge ngo aramemukiye. Nyuma yaho iyo bigenze uko nyine kuko muba mugiye nta bifu mufitanye n'ejo arongera akagukenera cyangwa n'ejo bundi akagukenera avuga uti wa mwana tutagiranye bifu hello uriye ahita aza mu gaciringa tu. Ariko ni gute witaba umugabo uguhamagaye bwa mbere kandi utamuzi? Ushobora ubonye nimero ya ari ubwa mbere n'ubwo waba wayikuye nawe ubwo se waba wayikuye hari ubwa mbere ubu muzi kuko akiguha nimero muba mwarahuye muzi nanye. Ushobora kumubwira ati alo tubite shushu ibintu nk'ibyo akaba yagira kuraje kutezamo nyine no mukavumo akazaho kureba. Umunsi wayinyaka nka yimuhi yawe akaguhamagara utabizi ari ubwa mbere mwitaba gute? Bamwitaba ati bite se akambwira ati ni byiza two nkukeneye se aturi hese ati ndaha akaza tugahura tu ubwo bisigaye byikora amaze kuhagera. Akoze cyane. Thanks. Deep Secret TV, amabanga y'urugo n'imyidagaduro.